Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana umunsi ku munsi, mbifurije umunsi mwiza kandi Imana ikomeze ibagire neza cyane. So rero tubahe ikaze kuri YouTube channel Tinda Pascal, aho twigira amategeko y'umuhanda hamwe, ibyapa n'ibisobanuro byabyo, ndetse tukanakosora bimwe ibibazo byaje mu kizamini cya Pascal buri munsi. Nyamuneka aho tugiye kubana muri iyi video uyu munsi, tugiye kurebera hamwe ibibazo byagaragaye mu kizamini cya Pascal cyakozwe uyu munsi tariki 10 ukwezi kwa 11 2025. Nyamuneka niba urimo kwitegura gukora ikizamini cya Pascal, reba iyi video yose umenye neza ibibazo byari byajwe muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Nyamuneka impamvu mfashe umwanya nk'uyu tugakosora hamwe bino bibazo ni ukubera ko bino bibazo biragenda bikagaruka, ugasanga ibibazo bigera muri 12 dukoseye muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi byose bije mu kizamini cyawe uri bukore. Nyamuneka niba ugeze kuri channel Tsinda Pascal aribwo bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira tujye tubana buri munsi, kugira ngo ujye ubona icyo dushyira cyose, kubera ko ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugatsinda. Nyamuneka hano kuri Tsinda Pascal intego yacu ni ugukora rimwe ugatsindira provisoire yawe. Gukora rimwe ugatsinda tugatsinda ni nk'umuco uturanga hano kuri Tsindira Provisoire. Tutarajya ku kibazo cya mbere cyabajwe uyu munsi muri kino kizamini cyakozwe, munyemerere mbibutse ko mu gihe ugiye gukora ikizamini cyawe cya provisoire, nyamuneka nta kindi cyangombwa kiba cyemewe cyasimbura indangamuntu yawe, uba ugomba kugenda witwaje indangamuntu yawe. So rero twihuse cyane ku kibazo cya mbere uyu munsi cyabazaga kiti: "Ese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga akwiriye kumenya mu gihe akurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi imodoka y'umweru iri gusubira inyuma ijya mu muhanda?" Ese uri kubona hano ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga akwiriye kumenya mu gihe akurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi imodoka y'umweru iri gusubira inyuma ijya mu muhanda? Hano batweretse ishusho, uri kubona imodoka y'umweru iri gusubira mu muhanda, hano harimo umuyobozi w'ikinyamitende ibiri, noneho umuyobozi uri inyuma ya kino kinyamitende ibiri ngo ni iki yakagombye kumenya? A, umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri. B, umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma guhagarara. C, amatara yo guhagarara ashobora kuzima ikinyabiziga gikomeza gusubira inyuma. D, umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Ese uri kubona hano igisubizo kikora ari iki? Ese ni A, umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri? B, umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gusubira inyuma guhagarara. C, amatara yo guhagarara ashobora kuzima ikinyabiziga gikomeza gusubira inyuma. D, umuyobozi w'ikinyabiziga w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, hano igisubizo cy'ukuri ni D. Ni ukubera ko umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Nyamuneka ikintu umuyobozi w'ikinyabiziga akwiriye kumenya uri kugenda inyuma y'ikinyamitende ibiri ni uko agomba kumenya ko umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Icyo ni cyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje n'ikibazo cya kabiri uyu munsi cyabazaga kiti: "Ese ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye?" Ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ese ni ibihe bipimo? A, ni metero 1 na santimetero 50. B, ni metero 1 na santimetero 75. C, ni metero 1 na santimetero 90. D, ni metero 2 na santimetero 10. Ese uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, metero 1 na santimetero 50? B, metero 1 na santimetero 75. C, metero 1 na santimetero 90. D, metero 2 na santimetero 10. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni metero 1 na santimetero 90. Twakomeje n'ikibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti: "Ese iki cyapa gisobanura iki?" Wowe uri kubona iki cyapa kiri imbere yawe kuri screen yawe, uri kubona gisobanura iki? A, uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3. B, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. C, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu. D, hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu gusa. Ese uri kubona muri bino bisubizo uko ari bine baduhaye, uri kubona igisubizo kikora ari iki? Ese ni A, uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3? B, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa? C, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko 3? D, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko 3 gusa. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Kino cyapa kirasobanura ngo ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Kubera ko kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza, gifite ishusho n'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera ndetse ibirango by'umukara. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa rero bibuza. Twakomeje n'ikibazo cya kane uyu munsi cyabazaga kiti: ese mu gihe utwaye ikinyabiziga nijoro ucanye amatara maremare ugahura n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? Mu gihe utwaye ikinyabiziga nijoro ucanye amatara maremare ugahura n'ikindi kinyabiziga kiguturutse mu kindi cyerekezo, wakora iki? A, gukomeza ibumoso. B, kuzimya ucana amatara maremare n'amagufi. C, kuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo kikuri iki? Ese ni A, ni ugukomeza ibumoso? B, ni ukuzimya ucana amatara maremare n'amagufi? C, ni ukuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Hano rero igisubizo kikuri nta kindi ni C, ni ukuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti: ese umubare w'abagenzi bemewe gutwarwa mu kinyabiziga wanditswe mu? Umubare w'abagenzi bemerewe gutwarwa mu kinyabiziga wanditswe mu? Ese wanditswe A, icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga? B, inyemezabwishyu y'umusoro? C, ubwishingizi? D, ibisubizo byose ni ukuri. Ese uri kubona hano igisubizo gikorera iki? Ese ni A, ni icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga? B, ni inyemezabwishyu y'umusoro? C, ubwishingizi? D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni ubwishingizi. Nyamuneka uwo mubare uba wanditse mu bwishingizi. So twakomeje n'ikibazo cya gatandatu cyabazaga kiti: iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishari by'ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, uretse amapikipiki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, uretse amapikipiki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ese bushobora kugera ku bihe bipimo? A, ni metero 2.50. B, ni metero 2.75. C, ni metero 3. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo kikuri ari iki? Ese ni A, metero 2.50? B, metero 2.75. C, metero 3. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni B, ni metero 2.75. Twakomeje n'ikibazo cya karindwi uyu munsi cyabazaga kiti: ese mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni feri y'urugendo ikoreshwa ryari? Mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni feri y'urugendo ikoreshwa ryari? A, mbere ya buri koni. B, muri buri koni. C, nyuma ya buri koni. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo gikorera iki? Ese ni A, mbere ya buri koni? B, muri buri koni. C, nyuma ya buri koni. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni A, feri y'urugendo ikoreshwa mbere ya buri koni. Twakomeje n'ikibazo cya munani uyu munsi cyabazaga kiti: ese ni uwuhe muntu ushobora gusimbura ibimenyetso byo mu muhanda dutegetswe kubaha? Ni uwuhe muntu ushobora gusimbura ibimenyetso byo mu muhanda dutegetswe kubaha? A, umuyobozi w'ikinyamitende. B, umunyamaguru. C, umukozi ubifitiye ububasha. D, umuyobozi wa bisi. Ese uri kubona ni igisubizo gikora iki? Ese ni A, ni umuyobozi w'ikinyamitende? B, umunyamaguru. C, umukozi ubifitiye ububasha. D, umuyobozi wa bisi. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni umukozi ubifitiye ububasha, niwe tuba dutegetswe kubaha. Twakomeje n'ikibazo cya cyenda uyu munsi cyabazaga kiti: ese mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Ese kigomba kuba kiri hehe? A, mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B. Gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C. Mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D. Mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Ese uri kubona hano igisubizo kuri ari iki? Ese ni A, ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa? B. Gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C. Mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D. Mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Hano rero igisubizo kikuri nta kindi ni B, ni gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Twakomeje n'ikibazo cya 10 uyu munsi cyabazaga kiti: ese ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa aha hakurikira? Ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa aha hakurikira. Ese ni hehe? A. Mu masangano. B. Mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bishinze n'inkomane ikurikiyeho ku ruhande rw'inzira bishinzeho. C. Ibyo byapa bishyirwaho hakurikijwe intera ibitandukanya. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese uri kubona hano igisubizo gikwiriye? Ese ni A, mu masangano? B. Mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bishinze n'inkomane ikurikiyeho ku ruhande rw'inzira bishinzeho. C. Ibyo byapa bishyirwa hakurikijwe intera ibitandukanya. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ni mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bishinze n'inkomane ikurikiyeho ku ruhande rw'inzira bishinzeho. Twakomeje n'ikibazo cya 11 uyu munsi cyabazaga kiti: ese ni ikihe cyapa gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe? Ni ikihe cyapa gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe? A. Icyapa cya D1A. B. Icyapa cya E13A. C. Icyapa cya C19. D. Icyapa cya C1. Uri kubona ari ikihe cyapa gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe? Dore icyapa cya D1A ni iki ngiki cya mbere kibanza, iki kiri munsi ni icyapa cya C19, mu gihe kino ari icyapa cya E13A, mu gihe kino ari icyapa cya C1. Ngo none ni ikihe cyapa gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe? A. Icyapa cya D1A, cyangwa uri kubona ari B, ni icyapa cya E13A. Ese uri kubona ari C, ni icyapa cya C19, cyangwa uri kubona ari D, ni icyapa cya C1. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B, ni kino cyapa cya E13A. Iki cyapa nicyo gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe. Nyamuneka mu gihe kino cyapa kibanza kisobanura icyerekezo gitegetswe, hano aba ari ugukomeza imbere gusa. Mu gihe kino cyapa kiri munsi yacyo cyo kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini n'umuto. Mu gihe kino cyapa cyo kiratubwira ngo ntihanyurwa. Rero icyapa kivuga umuhanda w'icyerekezo kimwe ni iki ngiki rwose cya E13A. Twakomeje n'ikibazo cya 12 uyu munsi cyabazaga kiti: ese ni iki ugomba gukora igihe uhagaze ku muhanda igihe cy'ibihu? Igihe uhagaze ku muhanda igihe cy'ibihu uba ugomba gukora iki? A. Kureka amatara ndanga akaguma yaka. B. Kureka amatara yo kubisikana na kaminabihu akaguma yaka. C. Kureka amatara yo kubisikana akaguma yaka. D. Kureka amatara y'urugendo akaguma yaka. Ese uri kubona ni igisubizo gikora ari iki? Ese ni A, ni ukureka amatara ndanga akaguma yaka? B. Ni ukureka amatara yo kubisikana na kaminabihu akaguma yaka. C. Ni ukureka amatara yo kubisikana akaguma yaka. D. Ni ukureka amatara y'urugendo akaguma yaka. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ni ukureka amatara ndanga akaguma yaka. Twakomeje n'ikibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti: ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe, ariko ntibireba amatara akurikira. Ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe, ariko Ntibireba amatara akurikira. Ese ni ayahe matara bitareba? A, amatara ndanga. B, amatara ari imbere mu modoka. C, amatara ndanga burumbara. D, ibisubizo byose nibyo. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni amatara ndanga? B, ni amatara ari imbere mu modoka? C, ni amatara ndanga burumbara? D, ibisubizo byose nibyo. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni B, ni amatara ari imbere mu modoka. Twakomeje n'ikibazo cya 14 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? A, abana. B, inzira y'abanyamaguru, itegure guhagarara. C, ikibuga cy'imikino cy'abana. D, ikibuga cy'imyidagaduro. Ese uri kubona n'igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni abana? B, inzira y'abanyamaguru, itegure guhagarara. C, ikibuga cy'imikino cy'abana. D, ikibuga cy'imyidagaduro. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, kino cyapa kirasobanura abana. Nyamuneka, kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwanditse n'ibirango by'umukara. Twakomeje n'ikibazo cya 15 uyu munsi cyabazaga kiti: ese ikinyabiziga kigendeshwa na moteri ni ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura. Ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura. A, ibinyabiziga birenze kimwe. B, ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C, ibinyabiziga birenze bibiri. D, B na C nibyo. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ibinyabiziga birenze kimwe? B, ni ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri? C, ni ibinyabiziga birenze bibiri. D, B na C nibyo. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C, ni ibinyabiziga birenze bibiri. Nyamuneka, niba utari wahisemo C, bino bibazo bigaruka buri munsi, nikigaruka mu kizamini cyawe uri bukore uze kuza guhitamo C. Twakomeje rero n'ikibazo cya 16. Nyamuneka, ku muntu ugeze kuri YouTube channel Tsinda Pascal, aho turakanda subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi, kugira ngo ujye ubona icyo dushyira cyose, kubera ko ni icyatuma ujya mu kizamini ugakura rimwe ugatsindira Pascal yawe. Nyamuneka kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo ujye ubonera aya masomo ku gihe. Ikibazo cya 16 uyu munsi cyabazaga kiti: ese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora haramutse ahumishijwe n'urumuri rw'amatara y'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora aramutse ahumishijwe n'urumuri rw'amatara y'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? A, humisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ucana amatara maremare. B, egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. C, canira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo. D, ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba bishoboka. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, humisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ucana amatara maremare? B, egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. C, canira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo. D, ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba bishoboka. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni B, ni uko uba ugomba kwegera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, byanashoboka ukagabanya umuvuduko. Twakomeje n'ikibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti: birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Ese ni hehe? A, mu duhanda tw'abanyamagare. B, mu duhanda twagenewe velomoteri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, mu duhanda tw'abanyamagare? B, mu duhanda twagenewe velomoteri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, aho ari kutubwira ngo ni mu duhanda tw'abanyamagare, mu gihe B iri kutubwira ngo ni mu duhanda twagenewe velomoteri. Aho hantu kuhagarara akanya kanini rwose birabujijwe. Twakomeje n'ikibazo cya 18 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? A, birabujijwe ku binyabiziga bitwara abakozi ba leta. B, birabujijwe guhagarara umwanya munini. C, birabujijwe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo. D, parikingi. Ese uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, birabujijwe ku binyabiziga bitwara abakozi ba leta? B, birabujijwe guhagarara umwanya munini. C, birabujijwe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo. D, parikingi. Hano rero igisubizo cy'ukuri muri bino bisubizo uko ari bine baduhaye ni B. Kino cyapa kirasobanura ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini. Twakomeje n'ikibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti: ese urimo kugenda mu nzira nyabagendwa, ni gute wanyura ku muyobozi w'igare? Urimo kugenda mu nzira nyabagendwa, ni gute wanyura ku muyobozi w'igare? A. Kuvuza ihoni mu gihe umunyuraho. B. Kumunyuraho umwegereye. C. Gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho. D. Kugabanya umuvuduko mbere y'uko umunyuraho. Ese uri kubona muri bino bisubizo uko ari bine baduhaye, uri kubona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ukuvuza ihoni igihe umunyuraho? B, ni ukumunyuraho umwegereye? C, gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho? D. Kugabanya umuvuduko mbere y'uko umunyuraho. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C, ni uko uba ugomba gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho. Twakomeje n'ikibazo cya 20 uyu munsi cyabazaga kiti: ese wakoze impanuka yo mu muhanda, ni ikihe cyangombwa polisi ishobora kugusaba kucyerekana? Wakoze impanuka yo mu muhanda, ni ikihe cyangombwa polisi ishobora kugusaba kucyerekana? A. Icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga. B. Uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga. C. Uruhushya rw'agateganyo. D. Imikorere y'ikinyabiziga. Ese uri kubona hari igisubizo gikoreye iki? Ese ni A, ni icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga? B, ni uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga? C, ni uruhushya rw'agateganyo? D. Imikorere y'ikinyabiziga. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, igusaba uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga. Nyamuneka ni igisubizo cy'ukuri ni B. Twakomeje n'ikibazo cyashyinze isubiza muri comment. Nyamuneka aho tuba twabanye gatanu ku kandi, ugiye kutubwira hano igisubizo cy'ukuri. Ese uri kubona hano ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ashaka gukatira iburyo? Hano baduhaye ibisubizo bine, nyamuneka ugiye guhitamo igisubizo kimwe nyakuri. Ugiye kutubwira muri comment, ese igisubizo cy'ukuri ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Mu gihe kuri A bari kutubwira ngo vuza ihoni umenyeshe umunyegare ko ushaka gukatira iburyo. B. Kata ikoni imbere y'umunyegare. C. Emerera umunyegare akomeze inzira ye. D. Ongera umuvuduko kugira ngo umutange gukata mbere ye. Hano ugiye kutubwira igisubizo cy'ukuri, nimba ari A, nimba ari B, nimba ari C cyangwa D. Byandike muri comment. Nyamuneka rero wowe wadukandiye akanyenyeri mu buryo bwo kudushimira cyangwa se kuduha support, warakoze cyane, Imana isubiza aho wakuye. Nyamuneka mbere y'ikizamini ugusenga na nyuma y'ikizamini ugusenga, Imana izabidufashemo. Se rero ukeneye ko tugufasha gushaka kode ya vuba cyangwa se tugufasha mu bigendanye n'amasomo, twandikire WhatsApp, ujye kuri TikTok ni Ejo Hawe Official, kuri Facebook ni Ejo Hawe ni Heza, ndetse no kuri YouTube hano ni Itsinda Forezwa. Nyamuneka hose mukande follow, mujye mudukurikirana umunsi ku munsi, mujye mubona amasomo magufi tugenda tunyuzaho, kubera ko nayo mujye mu kizamini ugakora rimwe ugatsinda, tugatsinda. Nyamuneka wamaze gukanda subscribe kuri YouTube channel Itsinda Forezwa, nawe ugiye gukanda subscribe tukajya tubana umunsi ku munsi. Wowe ugiye kuduha like, wowe ugiye kwandika comment, wowe ugiye gusharinga amasomo yacu, mwese turabashimiye cyane. Imana ibamugisha kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Tubifurije intsinzi, Imana izabibafashemo.